We Bisetsa, ahako niko uba witabisha amaguru nk'imbwa, wagiye witaba neza sha. Nta kibazo ko boss, mpita nza nihuta. None se ni abahungu hano bazanye intebe? Ako baranshakaho akamunani. Kanze mvugane nabo noneho. Ase wowe nta no gutegurira boss akantu ko kunywa? Kanze nkarebe, nta kibazo. Ngo hari imishyushyu, ubwo zuba wumva nawe ndi buyirye. Allo, yes Bizu. Ni sawa, ni sawa, amakuru? Ewa, miss you kabisa. None suri? Sha nanjye mfite akahofu, sinzi nimba waza kongeraho. None se harabura icyo ahubwo? Sawa, agatike ndahita nkashyiraho. Sawa sawa. We Bisetsa, Bisetsa, ikigoryi we Bisetsa, jinga sana aho se wowe. Iyo tugize guyiye nitekera harya na twa tumeza twajyanye nini rwose. Nganje mbere se n'ubuganga. Wumva, kora neza isuku, hari umushyitsi ugiye kuza. Ariko gira vuba se. We Bisetsa, Bisetsa, anduru wowe uzanye imigati itanasize breba. Ariko bitiki, genda n'ubugambo bwawe buhoze. Bidashiriye, ntabwo byashiriye. Bose yamere mu guhita ngasukura. Kikoze cyane nacyo, mana yanjye. Abantu bakomanga igipangu cyangwa abagabo baragwiye. Ese kingura, ubuze amasaha ntahagaze hano hanze. Kumufungure nta kibazo. Usekare kose igihe nakomangiye wari uri hehe? Akamabuja mbone koza utuntu hariya mu nzu, ariko ku mana yanjye. Ubu ni Sobama arahari? Ariko ku mana yanjye arya neza, ariko arahari nta kibazo. Kingura ugabanye amagambo. Kamunga mufungure neza, kamufungure n'imodoka. Ibigambo ugira. Bisetsa mva inyuma. Morning shushu. Oh, morning baby. How are you? Amakuru. Bisetsa, zana agatebe aho umushyitsi yaje we. Baby, wari umeze ute se? Nari meze neza, ariko umuhungu wawe Bisetsa bari mu magambo. Bisetsa mana yanjye. Bisetsa mujingo. Shobora kuba cyakoze. Mwamagara neza se mibice. Baby, welcome. Merci. Ubu ni ibimoramo na Bisetsa. Noneho ukuntu yanzonze nkigera kuri gate. Nawe se? Nahenze ko ari njye cyifatiye gusa, kandi kukirukana byarananiye neza. Uzi ko nari ngiye kwisubirira none abafite. Nyine nanjye igihe kinyuzamo kikansetsa arumva. Bise kosi umuko. Ariko bose nakumamagara gato. Kutabajije umushyitsi se? Ntojange nubaha tubazanira gake. Zanira amazi. Amazi sheri. Amazi wana. Shaka amazi, uri kuza ukuntu yamvugishije. Enda se mvo mu muntu hejuru. Mana. Sha nta rungu wagira uri kumwe n'uyu muhungu rwose. None se umeze? Ameze neza cyane. Ariko nari ngukumbuye. Cyane se? Nabi. Nanjye ni. Urabona uyu ari igice. Ukuntu mvunika. Toka mbere yawe. Urugo njyana mbese. Ako bise. Ako hari n'igihe mba mbikumbuye. Byagutera stress. Buriya rega n'umuntu ugutera stress hari igihe umukumbura. Apeti rero. Njye nayo imaze gufata ka breakfast. None usigaye urya se? Abana bisetsa yamaye igikoma. Kubera inzara nari mfite nemeye ndakira. Cyakoze birantunguye kuba wabonye igikoma. Ariko umuhungu wawe nakikunda. Ayo byarahindutse. Baya bavuga ngo unyweye igikoma ngo niyumve igikomye. Ariko ubu byarahindutse. Ubu dusigaye tubisokoza uko byogoshe. Noneho si furesheri usigaye uhagaze. Koko se? Muri iki gitondo noneho ubuse wisigaye ahe mavuta? Umva sha nta nubwo mba nisize. What? Sure. Really? Ariko mu gitondo koko izi furesheri uba ufite mana. Iki kintu batekeraho umuriro. Ako abantu babaza bakingura inanga yo boss yiwa. Berwa bakingura bagira ngo nzajya bakingura bagira bari gukingurira irembo ry'ijuru. Asye. Ibi bintu njye ntabwo nabishobora. Ibi bintu njye ntabwo nabishobora. Mr. Obama arahari. Ugiye undi ubuntu wakarenga aka gapangu. Aka gapangu wakarenga. Umva se Mr. Obama arahari. Akoma bushyize isesereza ngo kuransesereza ngo ngo gatuntu n'uduki. Ko n'abakobwa baragwira akoma busha nawe ko gatuntu ngo akoma busha gatuntu kuri ntabwo ari neza. Kakantu ngufungura byiri ngo. Ako Ariko wansubije ibyo nakubajije ibyo ngibyo uri kuvuga njye nabikubajije nakubwiye ngo Mr. Obama arahari cyangwa none kumubwira mama mbese ndayibaza ikireka mwihamagare kamukuzanira ariko se noneho uru rugo rurimo abahe basazi aho kunyingurira ngo agiye kubaza Izo nizo ndimi zanga. Bisetsa buriya ajya agira ikibazo cyo kubikirage. Noneho iyo yashonje abikirage burundu. Buriya arimo arambwira ngo mbanze ngire ikintu mu kumufasha. Babise ko numva umusura bwabura kwica none. Ikiye kubamba hagati y'ibisambo na Yesu. Ibisambo bihese bazati bigenze ute bose. Ushobora gusiramura ahubwo. Iki? Kunutse mu kanya ngo ngende ikiragi. Ceka ahubwo atakumva nabuze ko wabaye ikiragi byarangiye. Kumubwiye boss ibyo bintu byo kumva hasi byangwe bya wajya kumemba n'umemba bitanu ukamemba bitatu nuko boss na ngira na Oye mbwira ibyo umamagariye by'imishahara nabi. Sheri wawe mushyashya. Hako sheri wuwe. Aze sheri wanjye wuwe. Mwarabuze. Ah na shushu be. Nuko umuntu boss ase boss ubundi ubuyoboye uburaya bwawe. We nakubwiye ngo ujye ugabanya ubujajwa. Buraya mbwira ari hehe? Uzajya umemba bitanu uyamye byuzuye. Kuma bitatu. Nyine we mama kuru nzaguha na birindwi ariko mama. Birindwi. Abo sezeranye. Wowe mbwira uri kuntu wakusura yango wagire ngo turi. Reka nkubwire. Wakibyindi. Ni bimwe byabisetsa nakubwiye. Abakiri muri bwa bugoryi. Nese warambaza sinavuye amubwiye ibyo ateka. Ngo yabyibagiwe. Kandi yambwiye ko atavuga. Ahubwo se bebe twakwigiriye mu. Akayaga koko kari ahangaha ndabona bagasiga ukajya mu nzu abashya aya twigire mu nzu kabisa uzi ko mba umva baby. Hasi ubu wasanga nyambaye imyenda bararana izi saa 5 saa 6. Twigendere bana dusaye no kuntu. Bebe twigendere. Tujye mu nzu n'ubundi urabona ko bisetsa zatwarizone. Bebe ni karibu kabisa. Uzi ko byari kurangira utashye utageze mu nzu. Karibu kabisa. Akundira mbisire yanze kumfunguriza icyo urugo narumenyereye anze mwe. Se, wisuza. Ariko bisetsa wowe muzima cyangwa warasaze. Mu mutwe harimo bro yafungutse ntiwabimenye. Wowe urifata ukansiga kuri gate. Kundenganyiriza. Sinakubwiye ko bosi nawe wari. Mva nkubwiye ko mabuja ngwino nkubwiye uriya ukuntu njya mbwira nkunakuganiriza ngwino nkubwiye. Ngwino nkubwiye. Mabuja twavubana. Akose mabuja igivuga gakinya hano sigara amateka. Mporaho mbwira ndikukunda. Ko mabuja yabwiye. Nta kibazo ngwino nkubwiye. Ngwino nkubwiye. Mva nkubwiye rero mabuja. Ibi bosi yambwiye ko ntawe uhari rwose. Kandi ashobora kuza ejo bundi cyumweru kizaza rwose kandi ntabwo nakubeshye ni ukuri kw'Imana. Umva nakubwiye ngo boss wawe yaba adahari niba byari ibyumweru bibiri cyangwa ukwezi ngenda mutegereza. Witonze nkwibarize, tonze nkwibarize. Ko mabuja ko boss ansigiye ibyo bibaze uburyo byumweru bibiri urabugiki. Ko boss ansigiye ibyo bibaze muri ibyo byumweru bibiri urabugiki ariko abamere barabwira. Iyi mana yanjye. Ngaho icara muri salo nta kibazo noneho ndareba kurya sa. Sinibegira Obama aruhuke. Gakozi kaba gashaka kwigira na jiwa gusa. Intebe zaho zo intebe zo zagiye. Arasigaye akora ibintu atangiye ku mugabo urahanaranganye rwose. Ubu nakaba na televiziyo na firigo araje gurishe ntabizi. Kandi se izi ntebe zo zari zicayeho bande. Uretse bisetsa araje aransobanurira neza. Bisetsa? We bisetsa? Ntabwo mbyumva. Uzi ko mahame gafite umugongo. Asabi hakabaho abagabo baragwiye. Bose. Bose. Muhambara. Yesu we. Ako bise ubwo kuri ikigoryi urabona udashaka kuneza abisi bo. Ako bose ntabwo nabikora. Ahubwo yasaze noneho ndagasa. Ngo ngwiki. Yesu we. Gerageza uvuge gake ariko niko wakimara. Ugerageza ushyiremo twatuzo uragira ngo nuyakanguke noneho bansarana ari babiri. Ariko nawe abo bose waretse gusambana. Mubwire agende. Ariko bose akamubwiye ko nambwiye ngo n'ibyumweru bibiri arabimara. Arabimara. Kanyumvira wa muntu utagiye kurya se. Haruniga kabaye ubwo ngo ndareba icyo mu arakunangwa nuko kwimana. Akamubwiriza iki? Uraguse genda ukoreshe we article rekenze zaizo zose agende. Basi ngiye kugenda bimuririmbira ntabyanga. Ugenda umuririmbire umubyinire urumva. Ibintu byose. Za zindi za karirebwa za zindi. Wegenda mwana wikarage nk'akamara. Bisetsa? We bisetsa? Umara. Niwe genda sata dusanga kuri idirishya. Iki cyose numva irukaka uridini ku kibaki. Nayo ibyanjye ebana zirampfubanye tu biratugigamba pe. Ko si iki kigoryi ngo nibisetsa kiri he? Nanjye mba nahageze. Mba mbabarira wicare hano nsobanurire iby'izi ntebe. Sobanurira iby'izi ntebe. Kuri muri uru rugo rumwe intebe ebyiri zavuye. Intebe nanjye rega na boss yagiye nanjye ngomba kuzana inshuti nyine yanjye tukaganira najya n'akantu. Erega niwe wari uzicaye. Umushyitsi yarahari yanatashye. Ese nkubeshye? Sinakubeshye. Niko wowe Obama aragenda ugasiga usambana. Wowe nuza waje kureba amabiya. Cece bwangu wanjye. Ako n'abasambanyi bagira imbaraga. Banyereza ku muntu wanjye anyonga muhemuke n'isabira ndazi nyikombe. Nzajya nindirirwa ku nkoni nanjye ndaje muhemukire isafuriya niki ndayikomba shana kagikoma ndayinkome n'isafuriya yako nanjye namuhereje mvuga ati wenda dupfe gusangira ariko sawa. Bateka vuba umuntu arashonje. Babise tanga ino hano. Ahubwo uzajya ukubita umuntu wese unamuganga ze hano. Kubona ze wayibonye cyane. Kana kuba nayibonye se. Ndakubwiye ngo teka vuba ndishonje. Erekere. Gira vuba ka. Cyagiye ndyamye ko numvaga ibintu bijujura. Byari ndore uri kuvuga. Sha, sinzi wasanga wari uri kurota. Oya, kandi numvaga uri kuvugana na Bisetsa. Bisetsa? Yagenda yongera gato. Ega da, ahubwo wumvaga kwa kundi Bisetsa ari igisaza agenda kuba ibikweto. Ngo nibyo wumvaga. Iminota myinshi nkwaye ni ibiri. Ibyangezeho muri sa. Ariko nawe uba ufite ibitotsi uzi ko wagira ngo sinzi. Erega nari naniwe. Ariko byamfashije. Kuba nasinziriye byagufashije. Nese uzi ariko kuruhuka ni byiza. Ahubwo bebe. Hano hari umugabo ebana umereye nabi. Kandi ndakeka urabizi iyo naje hano nta kindi ndya ni inkoko gusa. Erekerera inana. Nose hari ikintu aba yagukoreye kugira ngo akwake amafaranga. No ari kumbaza 8,000,000. 8,000,000? Kandi nawe namubwiye umunsi ubu rero nimba ndi buzikure. Yarazikugurije? Nyine ni business turimo. Nubona ni Mungu ushimira Imana. None ubwo wamwe. Kandi yarahombye ubwo se ubwo ngiye ndemera guhombya ayo mafaranga. Mwitabe nyine mu biganireho ubwire kutayama. Ahubwo umbabarire sibyo namenye ko turi kumwe. Bivuze ngo noneho nta nubwo ndi butahe. Nyine aragenda. Ryari se? Aragenda cyangwa se agendeje. Agendeje. Nagendeje nanjye ndaguma hanze agendeje. Nta kibazo ariko se turi kumwe se. Nzagendeje nanjye. Oya ntabwo bishoboka. None se urajya ngende bamfunge se cyangwa banyeke amafaranga nafite. Ariko bebe uzi igihe nahereye nakubwe ariko uwo mugabo ndabizi ashobora kuba yazanye n'umuhoro. None yakomeje no kujya kwihagarika. Wagira ngo naye namukuyemo da. None ubwo biragenda gute? Ahubwo reka nkubwire ukuntu tugiye kubigenza sibyo? Reka mbwire nuza kanze mpange na Bisetsa. None nanjye ko numva nakubwiye. Wowe reka mbanze nkoreshe systeme yanjye ubwo nawe urakoresha iyawe sibyo se? Ariko binyemerere tugumane hano mpaka ngiye. Nibikunda nyine ubwo banza uko. Aragenda rega ndabizi. Kankomangire Bisetsa. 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 Bise. None ubwo ko nakubwe. None ko na toilette mu. Ibyo se nibyo nkubajije waruye. None nyahangano. Bise taneri seseme. Jya kuzana ibase wa mukinga se. Jya kuzana ibase. Jya kuzana akadobo wa mukinga. Jya kuzana ino za mukinga. Kandi nirwane wose kure mwana biraza bose neza. None se ubu ngiye ko nakwirwanaho nkatungereza nabishaka we nabishaka. Ihangane narushye uwo wanyishe akubundi nzajya nirirwa inki. Bise uri umuginga gacupa muginga sene gacupa urukwikira uratuma uruhago rumeneka neza neza utantwaza impyiko gagaho ndebere no kuri kwiwe. Ibyo ni ibiki bikuri hose? N'ibyunzwe. Iyo ukora siporo urananyara. Aya ntabwo ari ukunyara bya byunzwe urabizi. Byinshi mwaba ushaka nawe ubona baba nkora kugira bosi nzajye murinda neza gutya ntabyimba. Ariko Bisetsa uri umwana mubi igihe nakubwiye ngo uzane ibiryo kuki utarabiza. Ibiryo irekerere. Ngere muri salo byangezeho. Ngo ki? Hano turya gongo ntikarabwize ko wuzuza wose zacu gusa wigera gutya. Taha wowe nzari kwice severiyane. Bose ndagukeneye kugira ngo uri kunyarira nuko kw'Imana. Aba bahingi. Ariko bose nawe uranutsa. Umfungira nyine we. Ariko wowe inshuro zose nahereye ngushaka wari uri he? Mbaza abatutsi ngo uri he ngo ndekura wowe karashika. Ndekura wowe. Iyi karashika wewe. Ikize. Ubaye cya gisatu bibe. Uyu ni wa mugabo wambwiraga wagutegereje 8,000,000. Urimo urankuramo umukunzi. Nakubajije kare kose ngushaka wari uri he? Uri muri iki cyumba nkuhamagara abanyihore. Ndekura musobanurire bebe. Nguki? Asundi wo mugura cyanuka mu cyuru ubundi uyumva ako mworoshye Gumana umugabo wawe uzabivuga n'umugabo wawe. Gena. Genda boss uri icyamamare kunga nanjye ndebe ko mabuja wenda.